Umugore mwiza wanjye nkunda. Uyu utari ku kibasumba. Rebe iki gihugu cyawe, ariko sha. Yoko yagutoroguye nagiye, ubundi wamutoroguye. Muri dasitibini. Muri? Ntabwo wize se. Uvuze ngo iki? Ubundi ni gute nabaye n'umugabo utarize. Hari narasoma. Uranyendutse se kubera ko nakwibeshye nabikoze mbishaka. Ntabwo se wambaye nono. Ntabwo nagukunze ubwanjye ni gute. Gusa ntiwanze uvuga ko ukunda maweya. Ndagukunda ntiwamifuni, ntabwo nari gutera mu mutwe, nari gutera ku mutima upfa vuba. Ndarimundo nizo zigezweho, benizo. Ndagukunda kweri. Ngaho zana musomeho nibwo ndi bwemere kumwumva. Ndashaka mumpe ibiryo nirire w'umuntu. Ibiryo se wasize amafaranga angahe? Ariko nkubaze. Ugize ujya kuvoma. Uvuye ku cyatsi se uvuye guhinga? Njyewe? Njyewe umwumve gukora ibintu bya dani. Ibiki se uvuye gukora? Ndabona n'abari sani yafungutse ntiwamenye iyo uvuye. Ntundenganye ntabwo nigeze njya kwa Marigarita. Niyo wagira uti nace nk'umushyitsi nace ku muhanda wumve wanagarukiye no mu cyumba cy'abashyitsi. Nta nubwo yigeze yambura sibye ikariso y'umweru nawe nyiri hano. Ntabwo yigeze ayikuramo n'impamvu y'Imana. Ntumbeshye ugiye kumbeshyera ndabiketse. Ntumbeshyere. Ubwo rero mwari muri kumwe mu kabari niwe waguriye. Ntabona. Ibishyimbo byanjye byari biri mu nzu biri. Uvuze? Ibishyimbo byanjye biri. Wabibaza ibishyimbo byari biri mu nzu byagiye. Njyewe? Rwanyweye neza. Wabigurishije ukabijyana mu kabari. Njyewe? Aya nka. Maguhe niyayo ntibaguhe yonyine. Ndi kubanza kwibaza urumva. Ni gute umwana nk'uyu nguyu umuha inzoga ngiye nayo uzi icyaka ubu mfite icyaka asaya n'amazi ufite nga nawe byumva ariko mbega umugore mubi nashatse uri kuyishinyagurira akangaka umve ngo nta nubwo narengeje dutanu kuva mu gitondo pe nagutekerezaga nagukumbuye none nari ndi gusambana nkajya nkurota ariho tukubiko mvuze ntago nabyumvise wibwiraga none ibiryo nakubwiye kutari kubi ibiryo wasize isene zingahe ariko uyu mugore nawe nakanda maze umbwire ibintu wakoze ntabwo naguha ku nzoga yanjye ntuzanyinishe wa muginga ni wowe utangiye kunywa n'umukobwa wakagoryiwe ni wowe utangiye kunywa mu bwonko kuva kare wose mba nabikubwiye ni wowe unkoze mu bwonko uzi gusigaye usigaje no kugurisha izo nkweto wambaye ngaho yamerera zikuremo urebe ko ntakwishyura uramangaye ndaguha isene zigura agapeti kamwe urakozana kuzana n'urundi ariko wagira ngo ziratuze uzi ko bwa bwonko kuva bwajyamo butangiye guhumura mbyumvishe butangiye guhumura neza neza burahumura nkawe uyu muvuka w'ipantaro uratakaza ibaze ko ubwonko bwanjye bwatakariyemo hano nyambika neza wambike neza harya wankoye zingahe wanyambitse neza wa mugore we ntabwo najyanye ikibwana cy'ingurube iwacu reka nkubwire wa mugore we ikibwana cy'ingurube nagukoye kirahagije nta wundi muruho nshaka uwo mwansizeho n'uriya nta bindi bintu rwose nshaka njye ndashaka ibiryo n'irire rwose mwatetse iki ntabwo wavuze ngo duteke umuceri n'inyama se ngaho nyumvira kuri ndagira uhagaze umva ukuntu utagira ubwenge habe na gato habe n'utwanywa n'iyi nzoga ugira reka reka njye nakubwiye ngo uteke umuceri n'inyama nakubwiye ngo uteke inyama n'umuceri ngaho nyumvira ntabwo wangaburira nabi gutyo ngo mbyemere ntwaye bwakire njyewe wapfa ntabwo wangaburira gutyo amabyiwe amasaba nawe gukora ikibwana cy'ingurube ntabwo wajya unegeka njyewe wazagiye ukagikura yasa n'ubundi cyari cyabwangu reka nkubwire nanyumvira nk'uyu mugore mw'abantu ariko nk'ubu ngubu nzagire ngo gupfusha uhagaritse ni nka bino ubundi kurongorwa nawe si ukunyagwa zigahera reka nkubwire no kurongoye n'abandi bagabo bari kuko utabwiye iyo mbwa y'umwana wanga ari yo kurongora reka nkubwire uwo mugore utangiye kuzajya unkora mu bwonko njye yari yagiye inde ino kuvuga so na so wanyu wowe si urugomo rwawe nari nagufatiye mu bagabo mpita mukubita ivide wasanze yonde njyewe
umubahe bagabo nabagabo yirya narabimenye wepe ariko nyoka yangu bitura basha nabwo kunukina urwanyoko kiberi kimara nurwanyi nabwo zana hano beka ukubwire nabwo wanwe nabwo ngurishirije ibishyimbo urabantu uri wowe wenyine nani so akuzi kubwenge bwawe bupimirwa kukayiko nje urandebye ubona ubwenge bwanjye upimirwa waburebye urabatekereza bwinshi wacyo zana hano izo nkwe ndi cocho ne nangiye gutekereza nawe wa mugaka Watakira nkwihere muhungu wanyu. Nabwo wamera inzoga umwana w'umuhirimbiri, warwana uri wanyoko nabivuza n'wose, nabwo nzabyemera ibi bintu nibi gikoko kwe. Hanyuma uri uwande. Yo. Una uri wanyoko. Nje ndu wanyoko kuru. Wanyoko. Yako. Nyoko kuru wawe se yitwa. Kwa mitanze. Hajya nguvuye he do. Usigaye igurisha na sentire. None se niba ari Marigareta nabwo nabikubwiye ko ari hantu nacengiye kwihagarika. Kwa Marigareta. Hoya nabwo ariwo ni ku gihuru. Ni ku gihuru nangiye kwihagarika sibyo ngo Marigareta twahuriye mu nzi wawe ngiye kumusuhuza. Buriya nabona naraye ndose umuzimu kwa Marigareta nari ngiye kumutura. Wari ugiye kwirukana mama. Uyu munsi kwa nkwe wenyine. Uyu munsi nabwo nanyweye neza. Ahubwo reka nkubwire mfite igitekerezo satana nkubise kinyamibwa ni. Umva se noneho ngaho mbwira icyo gitekerezo ni iki? Noneho urumva nakurongora. Noneho nabyemera. Uriya kurunga ukuri. Numva nakubyaza abana 27 bava mu nda yawe. Yanjye cyangwa yawe? Yawe. Gira vuba se uhomva. Inda yanjye ikintu cya mbere kivamo nakemera. N'umusuzu nuka y'ibishyimbo keke muri ino minsi. Ibintu yaraje nase mose bitwatetse inyama nabwo nazirya nakubwiye guteka umuceri n'inyama none watetse inyama n'umuceri ibyo biryo wabirya koko gute yewe wapfuye nyamamvu kubera imisuzi y'ibishimbo byawe wapfuye uhagaze ngaho mbwira icyo gitekereza biro 72 danye ikintu ndi kwibaza urumva izo kintu zinga izo ngizo ndi kuzibona mesheshatu izo esheshatu ngaho mbwira igitekerezo ni iki Nikingi. Noneho satani ubungu narigeze kurura muhandu uzamuka hamwe ku itafari hamwe kugwa mu gatutsina yukarenga sameto 33 tuzamu kugeto rwasi hamwe nkunda kugwa hamwe dukunda kugwa yuse niwongeze satani ahita ambwira ngo nabwo upfuye kunywa izindi ngati gutu urabigenza gutu naho nyine mbwira ushaka gusira uyu munsi ndabagurira nako niriya mbwawe iratugura abantu shauri mbwawe mupapa oja amafaranga icyo mpfa n'uruhungu rwawe nabwo bijya rwumva ko rwavuye mu dusabo n'urwagiye nyine arahize kugiye kurwita urwahuza aho rwavuye nabwo rujya rwumva neza ko rwavuye mu dusabo twanjye niho wavuye ubuze ngo we kutajya umugore washatse wese kutajya umva siko wakubyaye nako nabwo namwe ese igitekerezo kiri hehe kutakiza kugutera inda nasi nyine mbwira igitekerezo tugenda ratasubize senda nagutunganya gakote ngaho mbwira mugabo umwozano mari gahita yankoze nkagira ubukiri gito ndeka nkubwira igitekerezo naringize urumva ari ukuntu tugiye kugenda mu kabari urumva sawa uri kubyumva tega amatwi n'uwabagurika mba nakurugutuye neza cyane tugiye kugenda uri arabanza yinjire Sibyo. Mhm. Bamuhaga petikambe. Mhm. Nawe itukurikiraho. Mhm. Baguha kakabi. Hanyuma. Ubundi twicaye mu kabari nanjye nayitanze. Bamakagata. Indira wewe. Ishuri kise? Buratse gatoya nabwo ndagurisha ibishimbo byawe uyu munsi. Njandi boss nagize igitekerezo. Turagurisha igitekerezo nagize. Ngaho vuga vuba vuba ariko turabona amasaha atagiye. Umva nyine. Ubwo ngubwo nitunywa irandira wundi sibyo turanywa ni agatatu twumve turi ijusi wowe urahita usohoka sibyo noneho bahita bavuga ngo kuki ugiye utishyuye uri kubyumva turadaduhagurukira rimwe tuvuga ati uyu mwana yakwishyuye tureba niba ari byo ngibyo uraje avuga ko yamuhaye inote ya bitanu ya bitanu banatugarurire banatugarurire aya ni inote ya senkani inote ya senkani ni nabwo naramwishyuye menshi uvuga ko wamuhaye inote ya senkani yenda gucikaho
Bila bikobwa bya mabuno rero bazanye mu kabari nabwo byumva biri muri phone mu baga we mucoma nabwo mbire bari ko madam muzumi mucoma eh nako ni barumani barumani we njamjitira karamenage gakaramane numutwe gahambira urazuzanye nanzoga ukazuzanye none se ko bari mu mabaga njaba nabwo nje gukureba nabwo nchaga ninza ko mwari muntu nago nari nabyumvise reka njye kubazanira nakibaza tuzanira inzoga ari ya tumaje gukoreshera wundi zinga tuma kabiri njye kuzana ya karindwe apfu nashakaga kunywa ni ya munani nayo yizana eh nakibaza okay Turi fundurira iki kingi kiba kirwaye ikibazo reka mbasigira gafunguza mu gihe iki kiba kirwaye umugezi reka mwe ukuntu bapfundurira inzoga bya original wayoboye ubigenza gucyo kwetu kubita amabere ya nyine igahita imera gutya ko ingawe igenda nta kibazo nta kibazo ngo nimushake izindi murabwira mbaza nabwo nshake izindi raundi ya munani niyo siyo ngeyo tuheta twitaye oya turankoreye tubombeje igihumbi bingahe Inoti ya senga nifunze mu gihe. Hanya 5. Njeo ni 5. Okay, nakibazo. Udafundura ngaga narakubwira. Shaka kuyipfundura narakubwira ugasanga isi irimo amagini. Ibazo rero umwe yigini. Oya rasenye. Ndayimunywera, ndayikunywera nate ndayinyara mu kanwa kawe. Sura inywa. Ikibazo inyaye nabwo ziba ziri mu rufuro nk'iyi ngiyi nicyo kintu nanjye mbyangira menya ndwaye zajya kumbuza rwose nawe nkurusha isenu zajya kuki unda kunyara inkari zitari mu rufuro nawe ejo bundi cyagiye uri kunyara nawe byitegereje neza zasaga umuhondo hindura ibinini baguhaye ntabwo tuba twamweye umuhondo katurebe kari umuhondo zanabyirebe Iyanjye ibisi cyatsi kandi narugwe nyari cyatsi Iyanjye ni umuhondo Iyanjye ni move Yawe ni move Ifite n'udufuro twinshi kandi Nabwo nsoma wo mfitizoga yanjye Asenjye kukina barushije kunywa mwebwe ko mutanywa cheers Aya Cheers ari uyu mugore ni kinyenda nakundi imbwa bari umugabo Ubwo rero mugakaza Ubwo njewe ndi mbwakaza Ubwo ninge waye umugore. Uyu munsi none ubwo ngubwo byarangiye ni wowe urandara hejuru. Mana yanjye ngura hejuru nkunda gusura nabi yo mbyibutse. Nawe urangiye mbari uzi ko nsigaye nkuva vuba. Gutari kunywa shi. Wasoje kuvuga. Ntabwo nasoje narangiye. Ndi gucurangira abahetsi. Ndi gucurangira abahetsi. Siwumva ko kiberi kiri marima. Nta nubwo ubuneza mba. Reka nkubwire. Reka mbacire umugani kwanyu. Njye ubundi habayeho umugabo nyine. Ore ko dusakuriza katubanza twinywera inzoga. Ubwo ndi kuvuga inzoga ikakuniga. Wagiye uteteka. Mivanje mizi. Ni fresh. Ako ako nta gikungu ufite. Gawose kacha. Kandi uzare ukunda abantu bakora mu kare baturisha ubwenge. Ugasanga ibintu nakora nabwa bi. Wari wabona yasize. Wabugiye kumugurira inzoga. Nabwo ngiye kumugurira. Nekabaga bamwe abantu. Abone nayo mwishishije.
ndashaka kuko munyishyura ngiye gutaha. Ariko ntabwo mvuga. Oya, ntabwo mvuga. Ntabwo mwanyishyuye. Uretse gato. Kamanze mbibuke neza. Ndabyibutse. Uyu mwana agwaye inote ya Senkange. Cyo mwana ya Senkange. Njye turi kuzana mu inote y'ijana. Ahita amuhaye. Yari ngiye no gusaza. Ndayibuka n'ubanyereka mu mafaranga. Ndabuze amafaranga baguhaye umunsi tukwereka. Inote yacu. Amafaranga yose banyishyuye ntabwo yose abasa. Narakara sini munyishyura ahubwo ni mugere ku kandi twabwo amahe nazikunze umve ngo namwe kuva naho asubunda bamwe bashyira hano bashyira amaguru ku meza nari nyizwe ngo ndi muri sari wawe kira vuba hano ntabwo ari iwawe kumanura ubwo buguru bwawe bashyira hasi basi munyishyure mugere vuba ariko sana twakwishyuye ahubwo reka twigende oya mukaranga aho ngende njye mu bikemura nk'abantu babaye none se niyamwishyuye ntago yanyishyuye twakwishyuye twakwishyuye oya ahubwo nimwicare hano mwicare hano banze mwishyuye cyane cyane wowe ibisiga n'ubushaze mpamagara ahubwo baze bagufashe munyishyure bantu nge guhamagara Beje konje wanje ni majeraje. Baza kunyishyura tebu. Imajeraje nagize nk'iwacu kandi yaba imbaraga za nyinshi wanyirimo. Wongere rusubire yonyine mugomba kwishyura. Bataka igikoma. Imajeraje n'umwe. Ariko basabye ko hari inzoga nakibazo. Urabona inzoga yashizemo. Inzoga yashizemo. Akareka nagwe biwanire. Icara hasi. Wiyoshe reka nsomeho rimwe mitenyigo nkeneye amafaranga ntabwo nkeneye reka nsomeho rimwe mitenyigo ntabwo nakwishyuye ntabwo nakwishyuye ntukagire ikibazo amafaranga ntabwo ari ikintu kiba kibuze amafaranga waguhaye yose inote y'ibihumbi 50 muyazane hano kuki mufite akavuyo hano ni ukuvuga ngo rero fanda reka njye nkubwize ukuri urumva bityo n'ukuntu uri kureba nk'igite njye ndahita nkubwize ukuri uyu mukobwa buretse namwishyuye uru rwana wagira urutoza ikinyabupfura nabwo ubona ko ari abasirikare reba ukuntu areba wagira ngo aha nijoro gusa wagendanana nk'urumogi reba ukuntu areba reba ukuntu uhekenye wazabyibushye hano mwana mani inzara yarakuye umva mubwira ariko ni ukuvuga ngo uyu nguyu ndashaka kumugurisha hano ikibanza ndashaka kumugurisha hano ikibanza ni ukuvuga ngo banyweye banga kunyishyura ntabwo ikibazo kiri hano ntabwo yanyishyuye aho tafana ngo nabwo nakumva utamwe utavuga amuhaye wigize umwambuzi hano ikarisi ushashyiriza ugenda wamara abantu bishimye cyane afandi uwo muntu ugushutse ngo ndambure uzi ko ari njyewe mudugudu nako ndi vice mayor wa hano njyewe ndi vice mayor kandi kugira ngo ubyemere mubambuzi oya ndi na konabure ndi sekereteri uri kubyumva ndi na responsable uri kubyumva neza ndabibona wayesoye umuryango wawe umuje mu kabari kandi kunywa ibintu mutari bwishyure aho twamwishyuye urashaka kugera mutishyuye ahubwo namwishyuye ye nabizi urabizi neza ko wamwishyuye namwishyuye neza mwose ahubwo afandi ntabwo aratugarura turimo 700 watugarura ayo mutishyuye ayo 700 afandi muwe makanda Rahatumeha. Afande kama toka muri kure byeri vaba. Mujye bari kuvuga. Maguru. Umwonorese. Ndakugurira yindi nake. Ikanye afande. Haguruka. Yatafunda. Haguruka. Afande umwe haguruka. Kuyiteretse. Urabizi neza ko ishyuri iri. Ndabizi neza. Urabizi neza. Ndabizi neza. Ninsa ngo tamwiki. Mwici. Mwici. Ninsa ngo tamwishyo mwici. Oya. Nakumwici.
kwicara hasi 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 kora n'umwana wawe umwana wawe ubaye utanywa inzoga iwawe uri imwe reba ukuntu ino nzoga iba iri kure kwicara hasi nawe hasi vuba vuba tuzi hasi ikibuno ariko vuba vuba we uri bwishyure ntabwo uri bwishyure uri bwishyure cyangwa uri bwishyure uri bwishyure cyangwa uri bwishyure hino kwanza hagarara hagarara tuvuga aga ngaha tuvugane turebe fata nkwereke nk'umuntu w'umugabo utazabimuka umuntu w'umugabo anywa inzoga usomaho wita umbwi ewana nge ubu tuvuga cheers gunaro deni bleva vuba saa mugingo agaranga afani inzoga yaruriye nawe ukayimena urishyura inzoga yaruriye ukayimena manzi usobanura icyo kibazo uzi ko icyo ari cyane leta yaguha